Ei, n-ai nici o Tubwire cyo mumushakira ko twaza kubatumikira. Amakuru ya kampani se business yawe isigenda. Kampani yarahombye. Ndetse no bigiye gufunga ahubwo nuko abakozi batarabimenya. Narya deni twari dufite bya banki nari natwe tutarangiza kubyishyura. Ndabona warahise ubona akazi hano. Kandi ndagute se nguhombe. Nkimara kukwirukana. Numvaga ko umuntu utubangamiye agiye. Ariko nyine mu masaha na rimwe y'akazi wasangaga nsohokana na ba bakobwa tukajya ku mazi. Tugafata inkoko, amafiriti. Imireti, pizza n'ibindi bigiye bitandukanye. Ubwo rero niko naje gushiduka nyine umutungo wa kampani utangiye guhomba. Kabisa. Birumvikana. Ubundi business iba igomba kuzamo ubunyamwuga. Umukozi agakora akazi ke inshingano afitemo n'ubumenyi. Naho ubundi iyo hajemo iby'amarangamutima business ibarangije gupfa. Cyangwa umukozi akaba inshoreke ya boss cyangwa se inda ya boss. Sha business irapfa byanga bikunze. Ugize ngo ndindare. Wumva ibyo ushaka. Unyitondere. Ntushaka unyitondere. Icyo nzi cyo ni uko nagarutse kandi akazi nzakabona nongere nkuyobore uko biri kose bose hano turazira mbere narakwirukanye n'aha nakwirukanisha ibyo koko bose hano muraziranye ibyo uvuze ni ukuri mu kanya ndi bukwereka ibiro akoreramo gusa nyine muri ako kanya ntabwo ari muri ofisi kuko ahoza avugana n'abakozi kuri resebusiyo mu kanya gashize taje mwereke ibiro akoreramo naje umunyereke Unde sunt romușați? Ce fac de zmiuri? Ce am gurașa la cum am rus? Vă zic ce tomba nici. A cazi în haka în haka o mai a post în iri a sinia managerul lui Iacu a făcut Ivana. Nu haka în tanze. Unde e cu aia, mi-e din acum cu omba, bdiara cu edișești. Acum nu-mi fuci rimovis. Ce zanau așa cu nimic, ca niște amatări, mă business. Nakubwiraga ko boss yavuye muri ofisi mu kanya gashize ariko ubu ngubu ndumva ashobora kuba yabonetse ngo tugende mu byane n'umuntu tugende ukimara kunyirukana isi yashushe nk'aho indangiriyeho naciye mu buzima busharira bwuzuyemo umubabaro mwinshi ubwo naje gufata icyemezo gikomeye njya ku isoko kugura ijipo imeze nk'umukandara Imyenda yo kubakiriya. Ngeze mu rugo nyambaye nirebye muri miruwari mbona birakabije. Ariko niyemeza kubyuka nyambara nkaze kugusaba imbabazi. Numvaga ko ni nyambara icyo urantegeka cyose ndi bugikore. Bwarakeye mfata ya mbine ndayambara mfata umuhanda. Nagiye kugera ku muhanda maze guhura n'abahungu bataha. Bose bansaba nimero. Nanjye nirebye ndavuga ni bya bintu koko bikurura abantu. Nafashe umumotari nzana ku biro byawe. Mageze nsanga ibiro byose birafunga mu masaha y'akazi. Birashoboka ko mwari mwaratangiye gusohoka.
nagerageje gucishamo nimero yawe nimero yawe irananira ntegereza igihe kingana n'isaha nibwira ko wenda mwagiye muri break mbona ntimuje nta n'amafaranga nari mfite aransubiza mu rugo ariko numvaga ko tutabanye nabi ku buryo nimumara kumpa akazi mutaribonye imitike insubiza mu rugo ukazakura ku mushahara kubwi ibyago byanjye ntabwo byakunze nagerageje kugenda n'amaguru ngeze mu maguru arange niko kwegera umumotari mutekereza ikibazo cyanjye ngingenga njyane mu rugo yemeye kuntwara ariko ngiye kubona mbona ninjije ahantu muri geto arangije anyereka umugabo ngo uriya akora akazi kose ni mu gihe ntatekereje icyo gukora ngiye kubona mbona barananiwe banshyize ku gitanda batangira kunkuramo imyenda nashatse kuvuza induru bamfuka umunwa umumotari aragiye kumbwira arambwira ngo ndemere umukiriya namara kunyishyura nanjye mbone kumwishyura umunsi nibwo namenye ko nabaye indaya natahanye umunaniro mwinshi ngeze mu rugo ndyama nk'igiti gusa nyine bwarakeye nitekerezaho ubwo naje gutekereza ibintu nakoraga muri kampani yawe ko nta kuntu ngiye nabikora nikoresha bose washakaga rero n'uyu nguyu muricarana gusa hagati aho ngaho nagushimira yuko watumye mbasha kuba nahinduka rwiyemezamirimo ikijyanye na ruswa rero washakaga gutanga hano ntabwo twakira ruswa kuko dushobora kuguha akazi ukaduha ruswa maze nyuma tukazahomba ibirenze ayo waduhaye mwene data shavu mu by'ukuri ndabizi kuri umuntu ureba kure kuva kera ye ubwo nakwirukanaga narikineraga wowe uhita ubifata seriye waratsindaga mu by'ukuri yari joke Nakoze gukurikirana video ya Idea Family. Ntabwo dukora video gusa, ahubwo turi guhindura ubuzima bw'abantu. Gukanda like kuri Facebook na subscribe kuri YouTube ni umusanzu ukomeye kuri twebwe. Ni kenshi abakozi bajya impaka n'abakoresha babo ku byerekeye imyambarire. Ndetse bamwe bakirukanwa ku kazi bakoraga kubera ko banze kwambara imyenda bategetswe. Ese
ni iki kiba gikwiye gukorwa mu gihe umuntu agusabye kwambara imyenda ihabanye n'indangagaciro, kirazira n'umuco bikuranga? Sharon yanze kwambara nabi bimufasha gutangiza kampani yiwe. Nawe haranira kwiyubaha, haranira uburenganzira bwawe. Icyitonderwa, iyi video ntabwo igamije kwigisha abantu ko kwambara minari bibi, ahubwo igamije gushishikariza abantu kugira amahame abaranga. Kuko muri iyi si, iyo udafite amahame akuranga, umeze nk'umuntu uri kwizengurukaho mu ihuriro ry'imihanda. Kanda share, ohereza iyi video ku bantu bagize ibibazo nk'ibya Sharon. Ahari yahindura ubuzima bwabo. Rendezvous ni buri wa kane muri video nshyashya. Idea Family, turabakunda.